dutangiranye inkuru yacu disi tubona abakobwa babiri barimo baragenda uko bakagiye mu muhanda bari ahantu nyine mu kayira keza rwose. Abandi abakobwa babiri bameze neza bagenda baseka, bageze imbere nk'uko mubibona bose barahindukiye. ubona ko disi abakobwa beza cyane. Hari umutipe nyine nk'uko muri kubibona yarabahamagaye ati ariko mwambonye mumeze neza se muri aho? Undi ati utakuzi se? Tumeze neza aho dusura tutakuzi. Ndetse barakwereka umugabo umutipe wacira afite akarabo k'umutuku yatangiye nyine kugahuha, arangije arakajugunya kuri ba bakobwa. Akarabo karagenda kagwa neza ku gutwi ko wa mukobwa yasuhuzaga. Ndebera nawe, ese ibintu bibaho cyangwa ni ukubeshya? Akarabo akajugunya kamugwa kuko ahantu ku gutwi. Ndagusaba kuri subscribe wotarayikora kandi nawe ndagushimiye, Imana iguha umugisha. Ubu barakwereka dukomeza inkuru yacu. Umukobwa wacu Akarabo yagiye akajugunya hasi ati reka ngiye ntabwo nakira indabo ntazi iyo zivuye. Undi nawe ati ego ko nyagasani ko ndiyo bikaze niko urya ku bantu se. Kwa kwego ibintu byararangiye twibereye mu ishuri, abanyeshuri bacu bari gukora ikizamini. Dore na wa mutipe nawe umwe wajugunya Akarabo wakajugunya umukobwa bari kwigana. Wa mukobwa nawe bajugunya Akarabo dore nguyu nkuko muri kwibona. Kumbe umukobwa ntabyo azi, umutipe amwicaye inyuma kandi yamuhaye Akarabo arakajugunya. Bakurika cya gitipe cy'inyuma yacu cy'ikirara cyatangiye kubaza mugenzi wacu, umva seti Imana nkompeza mani cya gatanu, wankopesha cya gatanu mani dore ko byananiye. Abantu mwize murabizi nkuko bari kugenda. Barakwereka umutipe ati mani uriya mukobwa niwe ubizi, ahubwo we mwegera tubwire nyine. Ndetse kwereka wa mutipe wacu yatangiye kumwendereza ati wambabariye ko dukopeza mani, wadukopeje icya kane. Undi ati ndakwiyamye ngewe nongera kunkoraho ndakorera kuri mwarimu. Byo nawe uyu mukobwa w'inshinze, ese nawe mu ishuri ryanyu mugiriye umuntu cyangwa mwaramugiraga? Dushyire muri comment utubwire ati byagendaga gutya. Barakwereka wa mutipe kuri kumwendereza ati wankopije. Umukobwa agukana umujinya ati nakwiyamye kuva kariti ngiye nongeye kunyendereza. Ndebera nawe mu ishuri mukobwa dore ngararaburiza umutipe yarimo aramubaza ngo amukopeze. Umutipe atangiye kumusaba imbabazi ati basi mbabarira. Umukobwa ati ariko mwarimu ibi ni ibiki? Ngiye ndi kurera ikizamini uyu mutipe nakaza nyanyendereza ngiye ntago mbyemera. Barakwereka mwarimu yaraje ati habagise kandi. Barakwereka mwarimu wacu ese agenda yambura impapuro wa mutipe arimo arakoreraho ati zana turebe. Mukuzi mwambura asanga hibiremo n'inkota. Inkota murazizi yaragiye yandika impapuro arimo arakopereraho. Yari afite impapuro nyinshi cyane. Mwarimu yabahaye urupapuro rumwe ariko ndebera umutipe impapuro afite. Mwarimu ati ibi ni ibiki? Mwakopera mushuri yanjye nta soni. Barakwereka mwarimu yasohora wa munyeshuri ati ndako undi munsi ntuzongeye kungarukira mu ishuri. Barakwereka umutipe wacu yaragiye ati ndapfuye nika nigendere. Barakwereka diska agakobwa kasigaye gaseka. Niba uri guseka niba uri kumugirira imbabazi ntabwo tubizi. Ndasaba kuri subscribe turayikora kandi nawe ndagushimiye, Imana iguha umugisha. Barakwereka mwarimu wacu asigaye baza amapuro. Umukobwa wacu nawe dore nkarazunguza imisatsi. Ibyo byararangiye sasa. Umukobwa wacu yarimo yitambukira ahantu muri quartier, aritambukira ageze ahantu mu muhanda, sinzi ikintu yarebye ku rukuta. Bakureka umukobwa wacu yaratunguwe, aratungurwa, sinzi ngo abonye iki. Yatunguye cyane mu kugenda ubona yuko dese yatwawe. Mu kujya kure basanga wa mutipe yanze gukopiza mu ishuri. Ni icyamamare cy'umukire, icyamamare gikina amafilime abantu banakunda. Kumbe ntago yari abizi, nawe aramufana ariko ntabwo azi yuko ari we cyamamare bigana hara mu ishuri. Yatangiye gukurura ukuntu mwaka Akarabo kakajugunya kandi umutipe ari cyamamare bakunda cyane. Ntabwo yari azi yuko ari we. Kumbe umutipe yariyoberanyije. Ese rero wabigenza ute? Bakureka kandi umukobwa akiri aho ngaho wa mutipe nawe yahageze arimo aritambukira yari yamubonye. Bakureka umutipe wacu ni bogari arimo arigendera. Umukobwa nawe byaramutunguye ati ke papa we ese ni weho? Kumbe ni weho twafanaga. Bakureka umutipe we yaje yimanukiye aravuga ati none ngiye uzankunda nta mpamvu yo kwinginga umuntu. Barakwereka umutipe wacu yaraje amusatira. Kumbe umukobwa byari byamurenze atangiye gukurura amashusho ya kera aho kibona ya mafoto ye. Bakureka disi umutipe arimo araseka. Umukobwa yaratwawe yaramwandikiye agapapuro yakandikiye umutipe atakira agapapuro n'akawe wowe nyine ugasome uraza kumbwira. Bakureka disi
umukobwa yambaye agapapuro, kumuha agapapuro umutipe yaragasomye. Ese handitseho ngo iki? Dusaba kuri subscribe utarayikora kandi nakuze ndagushimiye, Imana iguhe umugisha. Duhe share, duhe like, duhe comment. Ukuri ku mutipe wacu yagasomye ati see you tomorrow, tubonane ejo. Umutipe byaramurenze, umukobwa yamwihereye proti murayizi, sinzi ngo bazahurira hehe. Umutipe ati yes ndagufashe sha, ndagufasha ibyo wari wigize. Barakuri ku mutipe ejo inkoko niyo ngoma, byaragukereye. Yazanye akamuto keza cyane, azana n'akarabo nko muri kubibona. Yaraje aho bumvikanye, yambwiye ati see you tomorrow. Umutipe yaje yishimye ati mbega umukobwa nikukanye. Umutipe wacu yarakuze, aza kuri moto nziza cyane, ndebera nawe akiryo. Umutipe ati mbega umukobwa natsindiye, dore ngarajugunya amarinete akayajugunya inyuma, ndebera nawe ubukoryo. Urukundo si ikintu. Arajugunya amarinete akatayikubita inyuma nyine ku ikote rye. Cyangwa byahereye aho ngaho. Umutipe wacu yazanye akarabo gake nk'uko muri kwibona ati ewana, aka karabo ni akawe ndakaguha. Yaje yishimye ati ni umukobwa mwiza cyane. Umukobwa nawe yamukunze kuko ari umuntu yafanaga. Nakwereka disi umukobwa wacu yari aho ngaho ko yanahamutanze. Mu kuhamutanga sinzi umugabo bari kumwe, umugabo mu kwagera ndebera nawe yari ikanze. Nge mbaba we, ese ho wabigenza ute? Wa mukobwa niba yari yamubeshye, niba yajyaga mutera gashyari ntabwo tubizi. Kumbe yari kumwe n'ikindi kigabo, ntabwo tuzi kuko nari umusheri we. Sinzi disi ko bari bateye story baganiriye bameze neza. Barakwereka disi umukobwa yarishimye. Umutipe ariko yabitegereje ati baba we ndasebye. Umukobwa yanyenye akantu ati koko ibintu byambaho. Dira nawe disi umutipe yarabirebye atangira kubona umukobwa ari kwisekera. Umukobwa yari yatwawe. Umutipe urukundo rwamurembeje ati koko kano karabo nkagenze gute? Barakwereka ikindi kintu yakoze, ese yisubira inyuma arigendera. Ese rero wabigenza ute? Umutipe wacu rero mu guhindukira yaragiye ngo yisubire ku kamoto ke yigendere, avuga ati ibintu koko n'iki bimbayeho, abakobwa ntabwo nzongera kwizera abakobwa. Rebera nawe umutipe mu guhindukira, rebera ese ibi ni ibiki? Hari umukobwa yabonye kuri moto, wa mukobwa neza twabonaga wicaye hariya, umutipe byaramurenze. Arahindukira ngo arebe, abona koko wa muntu n'ubundi barakicaranye. Umutipe biramucanga ati se uriya muntu abonye se ntabwo ari weho? Umutipe ahindukiye, wa mukobwa baramubuze. Ndeba nawe uyu mukobwa wagira ngo sinzi. Uti umukobwa yaramwihishe, aza muturika inyuma ati rero naragukinya akantu, uriya ni impangange tuvukana ntabwo ari njyewe. Ngo disi barakwereka umukobwa yari yaje atari ko wambonye ngewe ukuntu nemereye neza. Barakwereka ariko umutipe wacu yakariye agatima ariko ntabwo arabyumva neza ati ese koko nibyo nkwizere? Umukobwa ati akusa ntabwo nyibuka koko, ndeba neza. Barakwereka disi umukobwa yatangiye kumbwira ati humura ni njyewe. Atangira kumubwira ati humura ni njyewe, ntabwo nashobora kugukina akantu. Barakwereka disi abantu bacu, umutipe n'umukobwa urukundo rwari rumeze neza, rwari rwatangiye kuza nko muri kwibona. Ubona ko disi umuntu abatipe n'umukobwa barishimye, ubona yuko nyine bari bimereye neza. Urabona nyine ndagusaba kuri subscribe niba utarayikora kandi nawe kuzi ndagushimiye, Imana iguhe umugisha. Barakwereka disi umutipe yazanye ururabo umukobwa yarumuhaye. Umukobwa disi ubona yuko yari yamukunze, umutipe nawe yarayaguyemo, ariko se uyu mukobwa wamwitesha. Barakwereka disi umukobwa yagiye afata umutipe ati ngo twigendere, urukundo rwacu bazavuga mu bitabo, bazanaboneka amateka, urukundo rwacu ruzavugwa ahantu hose. Ndagusaba kuri subscribe utarayikora kandi rero koze ndagushimiye, Imana iguhe umugisha. Abakunzi bacu bigire kuri moto nko muri kwibona, bagenda bishimye. Ubona ko disi umutipe yagaruye ubwenge, agarura urukundo bari bamukinya akantu. Nangasoje inkuru yacu inkuzo nakagaruka. Iyi ni inkuru y'urukundo agasobanuye. Ndamukunda Filmuzi. Kora like, share, subscribe, comment. Imana iguhe umugisha. Nangasoje inkuru yacu inkuzo nakagaruka. Imana wende cyane, ndabakunda. Ciao Imana ibahe umugisha.